Muraho neza nshuti bakunzi b'ikiganiro Makuru Ki Bana, turabasuhuje. Ngewe ndi Uncle Denice nk'ibisanzwe. Aha nk'uko mubimenyereye rero, akenshi mba ngenda nganira n'izuru ryanjye, kandi namwe ngenda nekaneka amakuru, numviriza ntuma y'izuru ryanjye, numviriza abana mwese aho muri mu majyepfo, mu majyaruguru, mu burasirazuba no mu burengerazuba bw'igihugu cyacu, ndetse tutibagiwe n'abari ku rwego mpuzamahanga, diaspora. Turabasuhuje abana mwese mudukunda mu kiganiro Makuru Ki Bana. Ngewe ndi Uncle Denicen ndetse na Uncle Bimu nk'ibisanzwe, n'abana bose b'inshuti zacu aho bari hose ndabasuhuje. Uyu munsi rero mbazaniye iki? Ndagira ngo tuganire ku kintu kimwe cyitwa ngo: ese mu by'ukuri iyo umwana abyutse aba agomba kubyuka ameze gute? Aba agomba kumera gute? Aba agomba gukora iki? Namwe murabyumva, mu gitondo umuntu arabyuka, mu busanzwe, mu buzima busanzwe, arabyuka akinanura, yamara kwinanura agahita yirukanka akajya gukora mu nkono se? Oya, ahubwo umwana yabyutse arabyuka, yamara kubyuka agasuhuza abo abonye iruhande rwe. Niba hari umwana baryamanye aramusuhuza ati: "Waramutse Trezoro, waramutse Turumani, waramutse Kariza, waramutse Solange." Aha yamara gusuhuza abana b'inshuti ze bararanye, cyangwa se agasuhuza n'umubyeyi we iyo bari kumwe. Gusuhuzanya ni umuco w'umuntu abyutse, ni ibintu byiza cyane. Yarangiza akajya gukaraba mu maso. Umwana mwiza aba agomba gukaraba mu maso. Yamara gukaraba mu maso agakaraba n'intoki. Yamara gukaraba n'intoki, yarangiza akicara. Niba ufite igikoma bakakimuha, niba ufite icyayi bakakimuha. Umwana yarangiza akajya gukina n'abandi bana iyo yateguye kujya gukina n'abandi bana, cyangwa se akajya gufasha imirimo abandi bo mu rugo. Bigenda gute rero iyo umuntu abyutse bakamuha ikintu cyo kunywa cyangwa icyo kurya? Hari igihe bashobora kuguha umugati, hari igihe bashobora kuguha irindazi, hari igihe bashobora kuguha ironje, hari igihe bashobora kuguha amatunda. Buri kimwe cyose baguhaye uba ugomba kwifata neza, ugakaraba intoki neza kugira ngo utandure indwara zo mu nda, ukaza kurwara mu nda cyangwa se ukaza guhitwa. Abana mwere kujya mukora ibintu bitarimo isuku, mwarwara. Hanyuma rero iyo umaze gukaraba neza intoki, wamaze gukaraba, mbere y'uko ugira ikindi kintu ufata cyose ubanza kwiborosa, ukiborosa amenyo yawe, ukaborosa iryinyo hejuru yaryo, mu mpande y'iryinyo, inyuma y'iryinyo, ahantu hose, amenyo yo hasi, amenyo yo hejuru, ugakiborosa neza. Iyo utiborosheje urwara amenyo, kandi amenyo iyo yarwaye bayakuramo ugasigara uri mapengu, uri bihanga. Ntabwo ari byiza. Rero ugomba kwiborosa neza amenyo yawe, ukinyuguza neza, ugacira. Iyo nanone umaze kurya, iyo umaze kurya, bamaze guha ibiryo bya saa sita cyangwa ibya nijoro, nanone ujye wiborosa, kora isuku amenyo yawe, uyagirire isuku. Hanyuma rero umwana umaze gukura yitoza gukora imirimo yo mu rugo, yitoza gufura imyenda ye, yitoza gufura amasogisi ye. Umwana utangiye gukura yitoza nawe kwigirira isuku. Ntabwo utegereza ngo baranyoza ryari, ngo urebe ngo ntabwo mwashyuhije amazi ngo munyoze. Oya, uko ugenda ukura ugomba kwiga kwikarabya, ugakaraba ibirenge byawe, ukabikuba neza, ukava n'umwanda uriho. Warangiza ugakaraba umubiri wose, mu kwaha hose ugakaraba, ugasa neza, ugacya. Uko niko bigomba kugenda ku mwana wese, ni uko yakwiye kubigenza. Abana murabyumva? Hanyuma rero ukibuka no gufata amakayi yawe, ugasoroma amasomo yose wize ku ishuri. Aha abana ndakeka dukurikiye, turaza kureba urugero rw'umwana ubyutse, ukuntu yakora isuku neza, ukuntu yakitegura kugira ngo agire ikindi kintu afata, niba ari icyo kurya, niba ari icyo kunywa, akabikora neza yitonze. Hanyuma rero ikindi, ku mwana w'umukirisitu, umwana wese aba agomba no gusenga mbere yo kurya cyangwa mbere yo kunywa. Ugomba gushimira Imana ko yaguhaye ibyo kurya by'uwo munsi, ko yakurinze muri iryo joro ukaba waryamye neza, ukabyuka umeze neza. Ubamara gushimira Imana. Ukayishimira ko iguhaye n'ifunguro, ukanayisaba n'iby'ejo, uti: "Imana, uzampe n'iby'ejo, n'iby'ejo bundi, uzampe n'ubwenge mu ishuri." Murakoze abana mwari mudukurikiye. Ndi kubigisha uburyo wabigenza kugira ngo witegure neza umunsi wawe, uwugenze neza, ufashe n'ababyeyi imirimo yo mu rugo. Murakoze, ciao, turabakunda.